Uburusiya bwafashe icyemezo cy'uko kompanyi zafunze mu Burusiya z'abanyamahanga ngo bari guhana Uburusiya zitazagaruka kandi nta ntambara ya Ukraine yarangiye. Narindi kukubwira ko iyi ntambara yabaye dutabarane, ntanga ingero za ba bantu mu kazi ashobora kuvuga ati ikibazo cyaje ariko ntikindeba ariko ejo kizaba kindeba. Uyu uri guhohoterwa mu kazi nimba ishyigikira mugani wa Desmond Tutu ejo nshobora kuzaba ari njyewe nanjye uri guhohoterwa. Ku bw'ibyo mpamvu mpagaze ku ruhande rw'uhohoterwa, ikibazo turagihagurukira turi hamwe, sibyo? Mbihuze n'iby'Uburusiya, abantu batagira ngo nagiye HS. Hari ibihugu byemeye kujya inyuma y'Uburusiya iriya ntambara itanabireba cyane, ariko kuko bivuga biti ikiri kuba ku Burusiya natwe ejo cyatubaho. Ku bw'izo mpamvu ntabwo turi bwitandukanye n'Uburusiya, reka tujye ku ruhande rw'Uburusiya, sibyo? Ku bw'izo mpamvu ibyo bihugu birimo Ubuhinde, birimo Ubushinwa, sibyo? Birimo za Irani. Putin hariya yagaragaje ko izo ngingo za Xi Jinping azemera, ariko ikibazo kikaba ikihe? Aka kanya tuvugana, ibihumbi by'amatoni y'ibiribwa byuzuye ubwato burimo kogoga inyanja z'isi bugana mu bihugu bitandukanye. Nguko uko Gasharu General Trading Limited ishyira ibyo kurya ku meza yacu. Kompanyi ikorera mu mujyi wa Kigali, izobereye cyane mu byo gutumiza ibyo kurya mu mahanga, cyane cyane salsa tomato paste ziva mu Butaliyani, umuceri uva mu Buhindi, pasco tomato paste ziva mu Misiri n'ibindi. Niba uri umucuruzi, kurangurira ibyo kurya muri Gasharu General Trading Limited nicyo cyemezo kiruta ibindi ushobora gufata uyu munsi. Batanga fakture ya IBM yuzuye ihwanye n'amafaranga wishyuye. Bakorera mu mujyi muri Centenary House, ariko bakagira ububiko bunini ku Muhima hafi y'urusengero rw'Abadivaniste. Hamagara 07/788/3329 cyangwa 07/782/4020. Ntabwo uzabyicuza. Nongeye kubaha ikaze nshuti duhurira kuri Nkwe Murye Yves Official, umuyoboro tugana n'amakuru ya politike mpuzamahanga. Ngende Rukundo Akseva Yves, turi kumwe, umeze neza? Ndashima Imana cyane, meze neza. Twibwiye ko nabo tuba turi kumwe dukurikiranye mu mpande enye z'isi, nabo ari uko bimeze butameze neza kandi nabo barihangana. Tunabifuriza kuva mu ibyo bihe bikajya mu bihe by'amashimwe. Abakristu bo bibemera gushima Imana mu bibi no mu byiza, ariko ni ibintu bihura n'ibyo nanjye nemera. Uko byagenda kose umuntu aba afite ishimwe, nubwo iyo umuntu ari kuribwa amashimwe ajya kure, abanza uburibwe. Rero tuba tubifuriza ko Imana iborohereza buri wese ibimurya bikagabanyuka cyangwa se akamwenyuka akegera amaso, biba ari byiza. Tuba tubyifuriza mwese abadukurikira, ariko binarenzaho. Niba wagize amahirwe uyu munsi bigakunda ukabona wafashe ku muntu, ubundi Abanyarwanda n'Ikinyarwanda cyacu kibamo utuntu turyoshye. Umuntu iyo yafashe ku muntu yakubwira ati reka mfate ku muntu asha, akubwira ko agiye kurya, no gufata ku muntu cyangwa gukora ku muntu. Ariko iyo bavuze ngo kanaka bamufashe ku muntu, baba bisha amahirwe ye yaho yari kuvana umugati. Rero niba wagize amahirwe ukabona uko ukora ku muntu, sibyo? Juzirikana ko hari undi muntu bitakundiye, nibishoboka rwose. Hari undi muntu isi yafashe ku muntu. Nibishoboka umufashe kurema amashimwe, umufashe kuza gukora ku muntu. Kandi nibyo burya nge nibyo nemera ko ari ugukorera Imana. Nge nemera ko Imana ishoboye byose, ikitwa kuyikorera ni iki? Turayikorera twebwe. Oya, nge nemera ko ishoboye byose. Turayikorera kandi. Ahubwo nemera ko inikorera ibintu byose mwikabikora inyuze muri twe. Ariho rero haza gukorera Imana. Ibigikora binyuze muri twe. Uvuga ngo n'umuntu ayikorera n'ibiti n'amabuye bizayikorera. Yego, nuko ishoboye byose, ntabwo twingingira kuyikorera. Twe kuyikorera rero tubigerageje biri mu nyungu zacu. Ye cyane. Fata umwanya uvuge ngo hari umuntu nagiriye neza muri bya byiza byinshi ngewe Imana yangiriye cyangwa bike. Ibyo nibyo bitwa kuyikorera. Uzabona n'ingero Yesu yatangaga ngo bazajya bavuga ati sinabamenye mwaryaryamo. Ati naje nshonje ntiwangaburira, ntambaye ntiwanyambika. Ako kantu ni fresh. Urumva twatangiye kujya tubwiriza kare twabwirije ibyo muri Isilamu,
Bwirije ni ya bo twagiye mu gikristo. Twigire mu bindi twese kugira umwanya w'abantu. Tunyaruki rero ku rugendo umukuru w'igihugu cy'u Burusiya Vladimir Putin yagiriye mu gihugu cy'u Bushinwa asuye mugenzi we w'u Bushinwa ko none mu rugendo rundurira ibihugu byombi sisusuru ri privé rwabo twagiye tubwira muri makeya ibyo baganiriye ibyo bemeranyije ariko twatubwiza ngo uyu munsi noneho tubyinjiremo neza tutari kubabwira amakuru ngo tubabwira mu by'ukuri ngo ibi bihatse iki habaye iki hagiye gukurikiraho iki tutabijyanye ku ruhande rwa ngo intambara muri Kenya gusa ahubwo bavuga ngo umubano w'ibihugu byombi mu bya nikuriyeri mu bya bucuruzi mu kubita Amerikasi muri BRICS mu kuburengerazwa n'uburasirazuba muri Gulf War cyangwa se Cold War n'ibindi nk'ibyo byose tugiye kuba turebera hamwe kuri iyo ngingo Yves ngiye ngugende ku rwarangiye Oya uyu munsi warangira uyu munsi kuko uyu munsi mu gitondo Putin yasuye abo bita les martyrs soviétiques cyangwa se Soviet martyrs abangaba rushobora kugira kuko tubisaba martyrs ushobora kwitutekereza baba martyrs bibugande ba Saint-Kitts cyangwa abo muri Congo wo muri stade do martyre cyangwa abandi bahowe imana hirya no hino kwisina cyane kari benshi ko biratandukanye aba bamaritire baba Rusiya na baguye mu ntambara ya kabiri y'isi yose rero mu Bushinwa nk'igihugu gikomuniste cy'inshuti n'u Burusiya kikwereka uburyo babantu umubano wabo ukomeye bubatse monument de martyre soviétique ni kibumbano cyangwa se igishushanyo cyo guha gaciro no kuzirikana abarusiya baguye mu ntambara ya kabiri y'isi bayu Rwanda iyo bashyizeho maritire baba ni kuva nk'abantu bahukuri barwaniraga impamvu yumvikana ntabwo ari icyo gusa ariko buriya kuki Ubushinwa bwubatse iyo monument soviétique ntibubake amerikani maritire amerikani baguye muri iyo ntambara ntibahari se ubwo ntago barwanda kuki batakoze se abubwongereza ubwo ntabarwanda abagenda n'abagira babo abashinwa se hari abo bagira ariko bubatse abo Burusi abo Burusi ubwo nyine ko kuri kwabo shows you aho bari ruhanga bo bari yumva nk'abandi sibyo bari yumva nk'abandi bari yumva nk'abantu bari ku ruhande rumwe n'u Burusiya biranashushanya ikindi kintu birashushanya ukwemera kuko Abarusiya Red Army cyangwa se Red Soldiers aribo batsinze iriya ntambara ya kabiri y'isi yose. Ibyo rero kuba Putin abizi ko banahengamiye kuri urwo ruhande rwe bakemera narrative z'Abarusiya karibo batsinze intambara ya kabiri yiswe y'isi n'ibindi nawe yabihaye agaciro ajya gusura iyo manima. Byari nyuma yuko ejo twabwiye abantu ko we na Xi Jinping bakoze ikiganiro n'abanyamakuru ni Putin ubona ari watwaye delegation nini irimo amazina azwi agaragara impande ye mu kiganiro n'abanyamakuru ba Sergei Lavrov minisitiri w'ububanyi n'amahanga hari n'abandi ikiganiro batagiye bavuga ibintu byinshi ariko bavuze ibintu biri ki Ubushinwa Xi Jinping avuga ko Putin cyangwa se Uburusiya ari igihugu cy'igifatanya bikorwa bafatanya mu buryo bw'ukuri n'ubwizerane kandi ko gufatanya kwabo bitanga umusaruro mu nguni zitandukanye agenda bavuga bufatanye bafatanyamo ryani kariyeri by'ubukungu n'ibindi Putin yavuze ko ugufatanya kwabo kwagezwe amacumu n'amajanja by'igihe kirekire ariko ko bakomeje kuba gukomera ku rwego nta wigeze abasha kubagwisha kandi bitazanabaho kimwe mu bikwereka ko Putin rero abizi ko uzi ibintu bavuga ngo abanyagatulika bari gusenga barame ibukiro yitwa gute bavuga ngo wande kora nagwa Putin muri ibi bihe bikomeye Ubushinwa bagara mufashe ku rwego bumurekuye ari bwo kugwa bishoboka ariko Ubushinwa kurekura Putin akagwa nabwo bwazaba nta nkingi mwikorezi cyangwa se nta nyegamo ntaho gushyira umugongo ngo byorohe bufite igihe Uburusiya bwa bumaze kugwa navuga ngo bari gukina ni complementary game
bari kuzuzanya ibyo rero nabyo Putin yaboneye umwanya wo kubyigamba no ku no kubiratira abandi ababwira ati rwose ibintu mubifate gutyo ni nako bigomba kugenda ubu bushuti buzakomeza kandi mu kubyerekana mu mezi atandatu ashize ntituri mu kwezi kwa gatanu umwaka ushize mu kwezi kwa 12 nabwo Putin yari mu Bushinwa n'uruzinduko rwa kabiri agiriye mu Bushinwa mu mezi atandatu n'uruzinduko rwa gatatu kuva intambara ya Ukraine n'Urusiya yatangira mu mezi 2017 ashize n'umuhuro wabo wa kane mu gihe cy'imyaka itatu n'abantu rero bahura cyane ni nabo ba perezida bavuga ngo bavuga ati nitwe twenyine dushobora gucallenginga leta zunze ubumwe za Amerika ni mpamvu uzasanga imigambi myinshi bayihuriyeho abantu barihangana ndakora nk'aga synthese gato nifashije aid note nereka abantu ngo ubufatanye bw'abo bantu bubyara iki mu byukuri sibyo muri iki gihe bubyaye iki cyangwa se hari iki muri uko gufatanya hagati y'ibi bihugu byombi sibyo kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa kane muri 2024 ni imibare mba nashatse kugira ngo tuganire ibintu birimo imibare mu kiganiro nakoraga kuri radio nakoragaho twakushyagamo principe yo kuvuga ngo ni facts and figures na hano ho abantu tubana kenshi barabimenyereye yewe niyo ndi nko kuvuga wenda hari indi chaine nakoragaho yundi muvandimwe nakundaga kuvuga nti nimba hari n'ikintu nakifuriza abayobozi bacu no kujya mu rukundo n'imibare bikunda kubinanjye twahagaritse ibi twabihagaritse kuko byagenze gukenda gutya imibare irerekana ko kandi ubwo umva mvuga imibare ucyo umenya ngo mu ishuri niba hari umuntu w'umuswa mu mibare ntabwo ari iyo wateye ntambwe yo kwemera ko utazi ikintu burya wakimenye ariko kuri guhari ishimi n'imibare rwose mihandi chemistry and mathematics well not friendly cyo kuzi imibare yo narayitsindaga sabutemeza ko nkayitsinda ntayizi pe abo kimibare yatungaga ibibazo bigaruka kandi ugasanga biri nko muri serie B na serie C ugasanga rero niba hari aho bagikosoreye ku kibaho hari byifashe mu mutwe kwa navuga ngo yezi ngo sinisi ko sinisi aya byo kuba byo nyine ubize nabyo yoho bihaje aya ariko ndayikunda nubwo ntayizi by the way tuyinjire mu nabazani y'imibare rero kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa kane ku mwaka wa 2024 ubucuruzi hagati y'Ubushinwa n'Uburusiya bwagiye kuri miliyaridi 76 na miliyoni 581 n'imwe mu madolari y'Abanyamerika nizamuka rya kane n'ibice 7 ibi biratangazwa na Rwanda Revenue y'Abashinwa yego cyo navuze ngo Rwanda Revenue y'Abarusiya mu ntambaza ngo hari ubwo nabo barayigira ibi biratangazwa n'ikitwa China's General Administration of Customs ni ikigo gishinzwe imisoro ku byambukiranya imipaka muri 2023 ubucuruzi hagati y'Ubushinwa n'Uburusiya unkurikire neza uraza kumva iryo zamuka bwazamutseho 26 n'ibice 3% bugera kuri miliyaridi 241 na miliyoni 111 mu madolari y'Abanyamerika miliyaridi 241 yego Ubushinwa bwakomeje kuba umufatanyabikorwa w'Uburusiya abacuruzanya kurusha abandi mu myaka 14 ishize sibyo yego uzi ikindi gihari aha yagambana bakorera ubu abanyamerika mu bijyanye n'ubucuruzi rirakomeje mu kwibasira idolari aha barakubwira bati China Russia Economic and Trade Cooperation faced an increase trade settlements in rubles and yuan. Ubucuruzi hagati y'Ubushinwa n'Uburusiya nibyo bwakomeje gukura. Ariko noneho igikomeye cyiyongereyeho n'ubucuruzi ibigurwa n'ibigurishwa mu maruble n'amayuan byariyongereye. Ni ibihe bivugwa. 92% by'ubucuruzi hagati y'Uburusiya n'Ubushinwa uyu munsi birakorwa mu maruble ndetse n'amayuan. Ndacyakomeza.
ibihugu biracuruzanya iki simibare turi kwiganirira n'inshuti zacu tuba tubana ha yego ibihugu biracuruzanya cyane mu gice cy'ingufu energy sector bagacuruzanya mu gice kibikomoka ku buhinzi ubwo ndakomenyesha ko ibyo kandi ni naho Uburusiya bukomeye bijyanye n'ingufu kuvuga ngo iraniyumu kuvuga ngo ibikomoka kuri peteroli ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi aha Uburusiya bagakomeye kurusha abashinwa uyu tazakubeshya ku ngano Uburusiya Ukraine na Argentine ni babi cyane ingano baraziza cyane guhinga ingano bafite nibindi bya ngo turavuga ngo kungano twatuvuga eh guhinga ingano eh guhinga ingano yako no kungano Burusiya bufite taye ku bishyugo byinshi umva yego kurusha byose ahubwo yego bijyanye n'ingufu byo ntawo bidutaho tavuga ingufu zikomoka munsi y'ubutaka ntabwo umva kizagisirikare yego ariko nanone ukamenya ko ubushinwa burashaka gufasha Burusiya gukomera mu bijyanye n'inganda ari no bavuga ngo ibihugu byombi bizafatanya reka mbivuge mu rurimi rw'icyongereza hari biri bworohe kurushaho both sides will try to establish closer cooperation in industry and high-tech outer space and peaceful atom artificial intelligence renewable energy and other innovative sectors sibyo ukamenya ko ngo Uburusiya n'Ubushinwa bagomba gufatanya mu ikoranabuhanga ry'ikiragano cyanyuma cyangwa se rihatse ikoranabuhanga bagakorana ibijyanye na atomi yo bavuga ngo peaceful atom no kubwira abantu bati rwose tuzajya dukoresha na za uranium n'ibindi ariko bitazamo bya kirimbuzi tuzajya tubifatanya ariko barabeshya nibyo zajya bikorera bajye mu bwenge bucurano artificial intelligence bajye mu ngufu zisubira ndetse n'ibindi bintu bizamo guhanga udushya nchaka nkubwira kangaka mbere yo kujya ku musozo menya ko guhera ku itariki ya 16 turi itariki zingaho uyu munsi 17 sawa no guhera ku munsi w'ejo kugera tariki 21 zo kwezi sibyo so ku kwezi mu gace kitwa Harbin na gace bafata nkaho mu Bushinwa ariyo hari kwimukira ibijyanye n'iterambere ry'inganda kari mu ntara ya Heilongjiang hagomba kubera expo imurikagurisha expo ya munani the 8th China Russia expo bamurikira ni expo bamurikiramo ibikorerwa iwabo dushaka kukwereka wa mubano wa bya bihugu kugira ngo tuganire habantu bawumva bafite hamako uri hehe yego irabibaye kunshuro ya kangahe ya munani imurikagurisha riba kunshuro ya munani de kansozi rero nkubwiye iki muri 2023 iby'ubushinwa bwohereje mu Burusiya birimo ibiri mekaniko ubwo tureta tujya mu modoka n'ibindi mekaniko and electrical products kuvuga birimo ama modoka birimo ama telefone n'ibi bikoresho by'ikoranabuhanga ariko ngiyemo n'ibinyabiziga n'ama moteri n'ibindi byiyongereye ku kigero cya 69% by'ubwiyongere muhe mwaka 2023 sawa high-tech products grew by 22.4% muri uwo mwaka kuvuga none batangiye kugenda babidetaye ibintu byaryakora nabuhanga rirenze byiyongereye ku kigero cya 22% n'ibice 4% imodoka na spare parts z'imodoka biva mu Bushinwa bijya mu Burusiya muri 2023 byiyongereye aka kantu n'ukumvaho nunashaka ukoma amashyi cyangwa wiyamire kiyo byiyongereho ku kigero cya 374% kangahe 374% muri ibi rero ukamenya ko mu modoka tugiye mu mibare y'izo modoka izarenze harimo izirenga imodoka 1900 byatumye Uburusiya buhinduka igihugu cya mbere Ubushinwa bwoherezamo imodoka imodoka 1900 yego
muri make haraburaho imodoka ijana ibihumbi ijana ngo bihinduke imodoka miliyoni abwo ariko mu Rwanda buzera habara imodoka magana cyenda ntabwo bitekereza ntabwo zihari imibare irahari nuko wenda tudakubwira twebwe hano nyine ntazo sibyo muri 2023 ndi gusoza nturambirwa Uburusiya bwohereje mu Bushinwa sibyo toni zibikomoka kuri peteroli bidatunganyije ijana na zirindwi ni inyongera ya 24% ku ijana kuri kubidatunganyije byoherejweyo yego hoherezwayo toni miliyoni 8 za gaze karemano ariko yagishyizwe mu buryo busukika sibyo ni inyongera ya 23% ku ijana yuko ibintu byari bisanzwe ibi bintu mbabwiye mwabavandimwe mwese nivugiye ibintu byo kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwa kane uyu mwaka narangiza nkisubirira mu mwaka ushize gusa urumva byose si uwo mwaka wa 2023 tuvuga ntabwo ari uwakurikiye intambara ya Ukraine n'Uburusiya yego kuko yabaye muri 2022 ibyo biba umwaka ushize ibyo umwaka ushize 2023 kugeza none ariho hantu uyu mugabo ajya cyane muri make nshatse nahita nkubwira nti urugendo n'icyo ruvuga uze gusubira inyuma urebe ngo mu ngendo yaherukaga Putin izindi yazikoreye Arabia Saudite yego na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu hamwe muri aho ubucuruzi hagati y'Uburusiya na Arabia Saudite bwazamutse ku kigero cy'ijana na kabiri ku ijana ndetse bavuga ko habaye economic haven cyangwa se ubuhungiro bw'abacuruzi aba oligarshe baba Rusiya ariyo bagiye bahungira aho ni muri Arabia Saudite muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu nabo byazamutse ku kigero kirenga 60% sibyo yego abo ngabo bo no mu Rusiya banahuriye muri OPEC Plus abantu babishatse twajya no kureba ku Buhinde ukabona ko niyo mpamvu Burusiya butari kugwa mu bijyanye n'ubukungu niyo mpamvu ubona bya bihano bwashyiriweho bitari gutanga umusaruro nk'uwari witezwe naho ngaho ikibazo cyo hanyuma mbere ko tuvaho ngaho ibyo bintu ko byiyongera nko bitubwiye mu mibare ndayikunda cyane nkayumva ko bingera rusange y'imibare tugahera ko byiyongereye muri 2023 nyuma y'uko intambara itangiye yaba muri Mondarab ndetse no muri mu Bushinwa ese nyuma y'intambara bizakomeza ntabwo mbibona bihagarara ntabwo mbibona bihagarara kuko nyuma y'iyi ntambara mbona ko ibisigisigi byayo bizagaruka bizagumaho kubera ko ndabyitane nawe nkuganiriza ubushize nkubwira uburyo uburusiya bwafashe icyemezo cy'uko kompanyi zafunze mu Burusiya z'abanyamahanga ngo bari guhana uburusiya zitazagaruka kandi nayo intambara ya Ukraine yarangiye agita kugenda ugiye ugenda uzi kuzakumburwa ugahita wibagirana ndagasanga yaribagiranye izo ngaruka zizagera he Coca-Cola Colgate Pepsi McDonald n'izindi ibiribwa binyobwa Putin yabwiye abanyagihugu bafite amafaranga mu Burusiya ngo nimupirate nimukore ibisa nk'ibyo bakoraga ndeke kubyita piratage mwigane McDonald yari ifite restaurant zimeze gutya mwebwe mwananiwe kuzikora ni mu replique ibihugu mu guhana byanga iby'Uburusiya bw'exportingaga bubijyana cyangwa bimwe bigabanya ratio ingano y'ibyo bya consumaga yego Uburusiya bukora iki buhungira mu Bushinwa Ubuhinde Arabia Saudite Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu Irani ndetse n'ahandi muri Afurika nujya kureba ibyo bihugu bwahungiyemo ntibunafite ubushobozi bwo guhaza ayo masoko cyane bahungiye mu bihugu bifite hafi kimwe cya kabiri cy'isi
yose ndavuga mu buryo bw'abaturage Aziya yarafite cyane sibyo fasha ntabwo uburushye butushoze bwo guhaza ayo masoko niyo mpamvu nyuma y'intambara kuvuga ngo bizahagarara byaba ari kwibeshya nyuma y'intambara zabaho igisa nko kuzahura umubano hagati y'ibihugu by'Uburayi byashwanye n'Uburusiya kubera intambara ya Ukraine by'umwihariko ibihugu bidafite agatuza kanini ubwo akenshi no Uburayi bwo burasirazo yego hari ibindi bihugu bizaba bikeneye kwigenga nibi mvuga ariyo ngiro nk'ubufaransa ubona bumaze iminsi mu myigaragambyo itarimo kwangiza byinshi ariko bwigaragambya kuri otani nabo mu burengerazuba bw'isi bishobora kuzisanga ya myigaragambyo ivuyemo kubana n'Uburusiya kandi birashoboka nta gishya muri inosi ibintu byinshi tuvuga buriya no gusubiramo ibisa nk'ibindi byabaye aho rero aho niho bishobokera cyane kuzajya kubona ahubwo Uburusiya bubonye n'andi masoko ariko bwakipinza ndi hariya nyine nta buhanga bubaho nko guhura n'ibibazo ukabibyaza ibisubizo apana gukemura ibibazo kubibyaza ibisubizo intare yakwatatse gahunda se no guhunga sawa aho yarokotse ariko se nta buryo intare yanyatatse nta nayica kamafuta yaya yagurwa cyane nkahita ntangira ubucuruzi bw'amafuta y'intare urumva ugatangira uza kubyumva gutyo ngo azahinduke nka yambe bavuga intare agire ngo ni ikintu gikinishwa ni ngero mba nitangira mwabantu ariko abantu barazica kata imbeba oya nanjye ndamuzi inzu umushumba witwa Bushayija yishingwa akoresheje inkoni ibindi byo mbibabwiye mwagira ngo ni mite hari umwe mu basaza ntako nabonye n'amaso ariko nuwo muri famiye nzi ahantu kishi ntare rwose byiri kera guhiga bicyoroshye abantu bakera afite n'umuhungu waje kuvamo umuhigi ukomeye kigiye kiragera nyine iby'ubuhigi biracika dutangira kampanye zo kureka guhiga dutangira kuvuga neza inyamaswa no kurega abantu bagiye guhiga kera guhiga twari nka Putin na Shoigu ariko hari abandi da buhigi babikora ari nko kwishimisha bakabyishyura amafaranga menshi bakabyishyura amafaranga menshi cyane rwose byabagaho intare barazica icyo navugaga no karinye mbaraga kwica nawe ntibikugira umuntu usanzwe wayisha kandi buri gihe tuzumva inkuru z'abisha intare kurenza abintare zishe kubera ko umuhigi afite ijambo ariko umunsi intare zakiga kuvuga byaba ibindi nazo zibazarisha benshi kurenza izishwe hanyuma twavuga ko turi mu bukungu cyane mu bana b'Uburusiya n'igihugu cy'Ubushinwa tujyana n'ubundi n'uno na Aziya twavuga ko iyi ntambara y'Uburusiya kuri Ukraine ko ntabwo ari Ukraine yateye Uburusiya yafunguye amarembo cyangwa se yagwe cyangwa se yafunguye andi mashami yo kurema ubukungu n'ubufatanye bukomeye hagati y'Uburusiya n'Ubushinwa na Aziya y'Amajyepfo njye mbibona nk'intambara yabyaye ikitwa dutabarana burya uretse ko abantu tugira ubuswa rimwe na rimwe uzarebe nko mu bigo wakozemo wa mukozi ubuhari arinjajwa aharanira kuba imandwa ya bosi uzarebe nimba burya atirukanwa mbere y'abandi cyangwa adahura n'ibyago mu kazi imbere y'abandi ko nta muntu bosi nta mwizera ukuza kuvuga abandi nabi kubacomeka na bosi atekereza ko ejo ubonye ahandi bamurenze wa mucomeka kukwizera bisaba kuba ari chip mu mutwe nicyo cyonyine bisaba kubaciriritse none uzanacunge hari igihe mu kazi haza ikibazo ubona wowe gishobora ushobora kukirokoka ubwo mba ndi gutanga ingero abantu bashobora kumva kuko mu badukurikira ni abakozi ntibudukurikira uri mu cyiciro usaba amamega umuntu uti wanguriye amamega wagira iki ni amakosa ni ukuri nibyo kudukurikira ubudufashije ariko ntabwo umuntu akwiriye kugura amamega ya Burayi ubona dukwiriye kujya tumenya ibintu biri basic nyuma mvumba mvuga nti abantu mudukurikira ushobora kuba udafite amafaranga menshi ukaba udukurikira uri ku kazi uri umukozi ukaba udukurikira mu masaha y'ijoro ukoresheje wifi y'ubuntu cyangwa ukaba udukurikira yo ku manywa kuko nyine ufite internet muri telefone ariko niba mu bintu usaba nyine nta kazi ufite nta kintu na kimwe kikwinjiriza ukarengaho ukagura amamega ukanayakoresha ureba ibiganiro ntabwo ngo supportinga rwose nubwo mu byo ureba ibyanjye birimo ni amakosa sibyo
Namakos. Hari ibindi biri basic. Nyine hari ibintu basic needs. Wifata igihumbi warubonye ngo kigure megana cyane ko zisigaye zihenze. Ese wakigirute. Kandi ushonje. Ari nka desa wagirute ko. Ari nka desa se wayo nayogura iki? Nayogura iki? Abanyamugiwe. Nayogura iki? Ngari togose. Yose. So nayogura iki? Wari uri kutubwira kubyanye na narindi kukubwira ko iyi ntambara yabaye dutabarane ntanga ingero za ba bantu mu kazi ashobora kuvuga ati ikibazo cyaje ariko ntikindeba ariko ejo kizaba kindeba uyu uri guhohoterwa mu kazi nimba ishyigikira mugani wa Desmond Tutu ejo nshobora kuzaba ari njyewe nanjye uri guhohoterwa kubwiza ibyo mpamvu mpagaze ku ruhande rw'uhohoterwa ikibazo turagihagurukira turi hamwe sibyo mbihuze n'iby'Uburusiya abantu batagira ngo nagiye HS hari ibihugu byemeye kujya inyuma y'Uburusiya iriya ntambara itanabireba cyane ariko kuko bivuga biti ikiri kuba ku Burusiya natwe ejo cyatubaho kubwizo mpamvu ntabwo turi bwitandukanye n'Uburusiya reka tujye ku ruhande rw'Uburusiya sibyo kubwizo mpamvu ibyo bihugu birimo Buhinde birimo Bushinwa sibyo birimo za Irani birimo Korea ya ruguru n'ibindi rero ntabwo kuvuga ngo yafunguye andi marembo ahubwo yakanguye abantu ni nayo mpamvu ubona Putin yagiyeyo mu bintu yaganiriye na Xi Jinping cyangwa se mu byo hari igitangazamakuru cy'Abashinwa kitwa Sinwa yagitangarije ko we yemeranya na Xi Jinping kubyitwa 12 points peace plan Zelensky wa Ukraine yakoze ikitwa 10 points peace formula cyangwa peace plan na Xi Jinping akora yitwa 12 sibyo yego peace formula yego 12 points peace formula Byose icyo bihuriraho ni ukwerekana uko intambara ya Ukraine yarangira mu mahoro. Yarangizwa mu mahoro yego. Sibyo? Bigatandukanira ko hamwe ari ingingo 10 handi ari 12. Bikongera gutandukanira ko zimwe muri izo ngingo Putin azemera izindi atazemera. Putin hariya yagaragaje ko izo ngingo za Xi Jinping azemera. Ako kibazo kikaba ikihe. Cyatumye izo ngingo Xi Jinping yerekanye umwaka ushize abo murengerazuba bazanga Xi nta hantu banabona anenga kuba Uburusiya bwarateye Ukraine ntahabona nyuma yo kutahabona bimwe mu byazanamo biri mu nyungu z'Uburusiya hari ahantu se Xi ajya anenga Amerika yo kubifasha uburengerazuba ko bifasha Ukraine kandi ababwira ko aribo babiteje arabwira ati yo mudashaka kwinjiza Ukraine muri OTAN iyo mutangura imbago za OTAN ntabwo uyu munsi Putin abari kubatwika amanywa nijoro nimwe mwabiteye nimwe mwaprovotse Uburusiya yego karakomeza ibyo rero abari kubanenga hanyuma hari ahantu Putin aganira ko bivugaga yagize aravuga ati impamvu ibintu by'Ubushinwa byemera njyewe izi ntambwe 12 z'Ubushinwa ati ni uko Ubushinwa buzi neza impamvu yateye intambara kuki Putin aba kubushinwa bubizi neza kurusha Amerika navuga ngo ntabwo kuvuga ngo ntibabizi neza hari n'ibyimvugo na Amerika irayizi ahubwo bafite inyungu zitandukanye muri iyo ntambara Uburusiya Ubushinwa bushobora guhagarara mu murongo wo kwemera cyangwa se wo kumva neza ejo noze ndi gusoma sinzi umusifuzi no mu Buholandi sinzi igihugu ari ikihe yasifuye match abona ikipe asanzwe akunda ntabwo biri gukunda neza afata imituku itatu mu buryo budasobanutse hahihereza adversaire adversaire aratsindwa kandi umusifuzi ari hagati amaze gutsindwa ya kipe itwara igikombe mu guserebura umusifuzi avuga ati ariko ndacyafite amasaha isaza gutaha umugore yampaye ntiziragera abanze yigira ikipe baraserebura bamuhagarika burundu avuga ati isifuri ujye uyitunga iwawe uyivuze abajura baje wongere uyivuze muri mucaka
wongera uyivuze urimo bafana ariko ibyitwa kongera kuyivuga uhagaze mu kibuga uruhame mu kibuga kabone nawo habakinye secte atukutake ahubwo ati nta kibazo cyangwa ubwo ndafashe igihe atukutake kamwe urumva rero ubushinwa bushobora kuba bwarahisemo guhagarara hagati nta karita z'umutuku butanga mu gihe Amerika iyo yabihereza uburusiya imituku none uburusiya bugahagarara bavuga butari ko ubushinwa busifura neza mwabubaza ariko muri kubaza ibintu muri kubaza nzenze ibintu bya ikibazo kiba cyavutse hariya hari aho bageze abateguye inkuru n'ibyegeranya kuri inkuru ngo hagataho ubwongereza buri consideringa guha ubushinwa ibihano tabwo ubwongereza gusa na Amerika bashaka ubwongereza Amerika uvuze ubwongereza naye na Amerika yakuvuga bashaka guhana amabanki y'abashinwa none iyo mibare yatumbagiye ntiyaba ari ubushinwa bwatuye naho bigeze rusasa twayaga twatsi ibiti bibisi reka dushyiremo ibyumye noneho umuntu wakirimwe n'ubundi aho yidute twagezweho n'ibihano katwayigurure tu dufatanye byanyabyo aya gufatanya birasanzwe urusi ntibwemera ko bafasha bya gisirikare Amerika sorry ubushinwa ariko Amerika yo ivuga ko ishaka kubahana kubera ubufasha bwa gisirikare yego bahereza uburusiya bakavuga bati twebwe tugiye guhana amabanki y'abashinwa uzimpamvu bavuga bashaka guhana amabanki y'abashinwa bishingiye kuri cya kintu ubushinwa n'abarusiya bashaka kuvanaho kidolari Amerika yafashe idolari rihinduka reserve currency ubundi idolari ntabwo ikibazo rifite akuvuga ngo rikoreshwa muri transaction hako no mu bituma rikoreshwa muri transaction cyane nuko ari reserve currency musi abo bantu ba BRICS bazabasha kwikorera ifaranga none bagapushinga rikaba reserve currency reserve currency n'ibyo aya mafaranga ibihugu bishobora gukoramo ama international transactions bashobora kwishyuramo amadeni bashobora guhahamo ku rwego nyine rihinduka ifaranga mpfunjwa faranga ryandi mafaranga ushaka kuvuga ngo ni ifaranga fatizo ifaranga fatizo urakoze cyane umunsi ibi bihugu bizabikora nicyo gitero cya mbere Amerika izabigabweho gikomeye rero abanyamerika barabizi ko na bimwe mu bihugu bijya kugura mu Bushinwa by'ibihugu biri friendly kuri Amerika bibika mu idolari aho rero niho bashaka guhagurukira ni byinshi tuzakunda kubiganira ko iminsi igenda yicuma ariko mbere yuko tugera ku musozo iyo tunayemo ibintu by'ibihano Amerika ifatira ihugu bimwe na bimwe ntabwo tubitandukana none n'ibyo Amerika ishinjwa byabaye mu bihugu bimwe na bimwe twavuze ku munsi w'ejo iraswa rya Robert Fico puri wa Slovakia bigeze kutubwira ati hari umugabo bafashe ibikote ariko ntabwo aramenya amakuru ye ngo ubona yari yakengeye namubonye ahubwo ni uko izina rye rigiye ku ruhande nahise mbona amakuru ye ni umugore w'imyaka 71 izina rye ntabwo riri kugaruka hafi byansaba kongera kurishaka kandi telefoni yanzimanye ni icyambabaje dusangiye umwuga ni umusizi ni umusizi ndetse uri n'umunyamuryango w'inteko y'abasizi muri Slovakia avuka mu majyepfo ya Slovakia imbunda yamurasishije ni imbunda ya pistori ibitangazamakuru biravuga amasasu atanu we yemera ko yarashe ane rimwe ryamufashe mu gituza irindi rimufata mu rubavu irindi ryafashe hedi irindi rifata mu nda ntabwo nibuka irindi uti yamuhoye iki yego avuga ko yamuhoye ko batumvikana kubyemeza afata ntibahuza kuri politike ye zimwe muri politike za Robert Fico zitahurizwaho nizihe atipe bariseye ko nizihe ni politike yo gukrackinga down abatinganye abaryamana bahuje ibitsina ibyo ntabikozwa ntabyemera musizi ntago ashaka ko hari umuntu ubitambira ntabwo yavuze izo badahuriza hari izihe ntabwo yazivuze izindi muri politike za Robert Fico zitavugwaho rumwe umuseza ngo zivuze ngo we yavuze ko batumvikana kuri politiki no izo ni zitumvikana ndi kukubwira politike za Robert Fico zitavugwaho rumwe yaje arwanya abaryamana bahuje ibitsina ntabwo abemera yavuze ko ashyigikiye Burusiya ku ntambara ya Ukraine nubwo aba muri Union Europeenne na OTAN sibyo
ababwira ko uburusi ari igihugu kitajya giteza ibibazo. Ejo nabasubiragamo imvugo ye mbabwira ikisobanura kuko iby'umwuka wera bisobanurwa n'umwuka. Ababwira ati intambara zose ziva mu burengerazuba bw'isi, amahoro yose ava mu burasirazuba bw'isi. Ababwira ntahanga yavugaga Amerika, ha yavugaga uburusiya, ntabwo bisaba ubundi bwenge kubyumva. N'umugabo wavuze ngo ntabwo igihugu ku butegetsi bwe kizakomeza gufasha Ukraine, nko kuvuga ati icyo gitutu cyabo mu burengerazuba ngo tuyifashe ntabwo tubirimo. Ntabwo tuzakomeza kuyifasha, ndetse tuzanitambika ntizinjira muri Union Européenne cyangwa muri OTAN. Ziri muri politike ze zitemewe. Ariko ukamenya ko iraswa rye ryababaje abantu barimo na Putin. Ryababaje abantu barimo na Putin. Putin yafashe uriya mwanya ari mu Bushinwa arivugaho. Avuga ati uyu mugani wa Kenisi ni homme intègre. Ni umugabo muzima cyane kandi ugira ishyaka ryinshi w'umunyakuri. Ati muri ibi bibazo arimo twifatanyije nawe, kandi tuzi ko hazabivamo ari stronger than before. Nabanye na Biden narakondanye bamurasa. Biden yavuze ko rwose ngo bamwaraminze ati bakimurasa twahise tubibwirwa. Ntabwo yazanye ibiye na Amerika ivuga ngo twe dufite amakuru y'ubutasi yuko aza kuraswa. Aya nawe yavuze. Baratwaraminze ati ndetse turi kubikurikirana umunota ku munota binyuze muri ambasade yacu muri Slovakia. Biden arenzaho ngaho nuko bimeze. Abakuru b'ibihugu benshi na za guverinoma bari kumwihanganisha, ariko ikiri kuvugwa still bose abenshi ibihugu byinshi bari guhuza ko ukuraswa kwe gushingiye ku bitekerezo by'ibya politiki bitemerwa nabo mu burengerazuba bw'isi. Ndetse hari umusesenguzi mu bijyanye n'igisirikare we nibagiwe izina rye, nahoze mbona avuga ko ibu bwabyo bishobora kongera umushinya w'Uburusiya, bukongera ingufu za gisirikare, kandi ko kongera ibya gisirikare ngo igihugu cyonyine kibyungukiramo ari Uburusiya, ko ibyo bishobora gusparkinga intambara ya gatatu y'isi yose. Reka dusoze twifuriza abantu ko baba mu isi itinze intambara ya gatatu y'isi, ko kubaho mbona ngizaba. Ubu ngizaba nge kuko ntemera ko ni ya mbere yabaye n'iya kabiri yabaye, ntabwo mbona iba. Ariko hazaba intambara ikomeye ishobora kugira ingaruka ku bihugu bitari byose mu isi, ariko igatuma ibindi bihugu bizamukira. Mari niyo mpamvu nyavuga ngo sinyifuza kuko yica abantu, kandi nk'umuntu sinjya urupfu rwose rwisha umuntu atari urupfu rwa kamere, rufata nko gutsindwa kw'ikiremwa muntu. Urwari rwo rwose ni ugutsindwa kw'ikiremwa muntu, nuko njye mbyemera. Kubw'izo mpamvu ariko nkavuga ni kuko kubihagarika ko tutazabihagarika. Abayobozi b'ibihugu birimo ibya Afurika nibacane maremare. Intambara nk'izi siri so devastating, niho ibihugu byinshi bizamukira bindi. Ucunga bakubuzaga gutambuka bari kudandabirana. Uzafate nk'umuntu usanzwe yiruka akagusiga, aje nko mu isiganwa ryo kwiruka adandabirana yarayasinze, ari kwandika umunani. Uramusiga ukanandika rekoro, wenda ntukorere rekoro we y'ambasari muzima, yuko wenda ahantu yahirutse mu minota ine, wowe ukahiruka umunani, ariko ugakora rekoro ko bwa mbere mu mateka yasizwe iminota irindwi. Icyo gihe dukoresha mu nkuru ko wanikiye. Waciye agahigo ko kumusiga iminota irindwi, kuko ushobora kuwakoresha umunani bakawukoresha cumi n'itandatu cyangwa n'itanu, ukaba uciye agahigo. Rero reka ngushimire Yves, ntiwakoze cyane.